The Ben araje babaje dis. Biraba ari ibyo nibiba ari amaraso. Kuberako amagambo mwigeze kuvuga kuri Platini ntago yigeze acimisha. Koko se Pamela ahise yakagatanya kubera gukora kwibuno ry'umukobwa. Oya we Pamela nawe uhaba wihuse kuberako biriya bibaho. Ndabizi iyi baruwa wayanditse ubabaye pe ariko wisubireho. Bantu wanjye bakunzi banjye mwigira hino mumfashe iki kibazo gikomeye cyane cyenda kunuritsa umutima. Ndabizi aho Platini nawe ari kuvuga ati umva uko byagendekeye sha. Ariko musengere umuntu bita The Ben Pamela namuve mu nzara. Kuko Pamela ngari gufata imyanzuro ikomeye cyane aho yaje kwiyanangiriza n'uyu mukobwa mutuka amagambo atari meza cyane. Wehe icyo usabwa ni ukuguma hano hafi. Nkuzaniye inkuru ishyushye imeze neza cyane. Nyuma y'uko abafana banjye bamaze iminsi bambwira ngo iyi nkuru kutayisohora. Njye narindi gushaka amakuru abandi batigize babona. Ubu tuvugana Pamela yahukanye. Aka kanya tuvugana. Kubera kutihanganira bimwe umugabo we yakoze The Ben gakora ngo kwibuno ry'umukobwa. Pamela ati abwira The Ben ati se wabonaga rirabuno ry'umukobwa iruti ryanjye. Uyu mukobwa yaje kwibwira Pamela nawe ati ese buriya twaryamanye wabikora iki. Uyu mukobwa akimara gutukana na Pamela dore umwanzuro Pamela yahise afata. Ubu nibyo njye kukugezaho rero kurikirana twagiye. Ese mama The Ben ari gutekereza iki ari hewe byose katubirebe. Nongera gushimira wowe urukumva biranze kabiri guhaye ikaze komeza kudutera imunga ukanakurikije ijambo ryanditseho subscribe yewe nihaza n'akazugera ugakandi irari. Ijambo irari ni ikintu kirekire cyane bitewe n'uko iri jambo rijyanye n'amarangamutima. Ese bagabo ni iki? Abagore ni iki? Ese imyumvire ni iki? Kwizera ni iki? Reka tubyumve. Mu busanzwe Imana yaremye umugabo ari uwo bitaga Adamu. Imana iza kubona yuko Adamu atazibeshaho wenyine. Imana yakoze iki? Yegereye Adamu ndetse iramurema. Bivugwa ko yaje kumurema ngo mu gitaka mu gicucucucu. Abazi Bibiliya munyegere munsobanure neza niba ari byo koko. Ariko mu gukura kwanjye mu kubaho nza ku isi niko nasanze byanditse. Ni koko kandi niko byagenze. Adamu amaje kubaho Imana ibona ko atabaho wenyine yahita apfa. Kandi Imana ntabwo yashakaga ko Adamu apfa. Yewe impamvu Imana Adamu yamuremye yagiraga ngo yororotse isi ndetse itugwe n'abantu niko byagenze. Imana yaje kureba hirya no hino ibona ko Adamu akeneye umufasha. Imana irabikora. Ikimara gukora yafasha Adamu imukura mu rubavu rumwe irukoramo ari wo bita umugore cyangwa se umufasha. Murabizi umufasha ukuntu yaje ameze. Yaje ateye neza cyane ahumura atwika yica magini. Yewe Imana yabonye yuko Adamu atakomeza nanone kubaho wenyine mu rukundo cyese mu marangamutima yamuhaye ikintu kijyanye n'icya cyitwa kwifuza cyangwa se irari ndetse ry'amarangamutima gukunda cyane no gushaka cyane. Aho ubona umuntu imiterere ye ugahita uraruka ugahita ubika wibagirwa inshingano wari ufite cyane cyane nk'abagabo bubatse bambara impeta bazisiga kubw'impamvu imwe kubera ko abazi ko ari buhure n'ikiki nyotera. The Ben niwe turiho. Iyi munsi ntabwo nashakaga kumuvugaho ariko kuba mwarabinsabye reka mbibakorere. Ariko amakuru nzanye arizewe cyane ari hejuru kuko Pamela yaje gutukana n'uyu mukobwa wari kumwe na The Ben ari we The Ben umugabo wa Pamela. Byagenze gute? Bagiye kurayije baratukana biteye ubwoba. Ariko uyu mukobwa ngo ni Pamela cyangwa se uyu mumama cyangwa uyu mugore yahise ahubuka afata umwanzuro ukomeye cyane. Ubwo The Ben yari yatinye gutaha mu rugo rwe umugore we yaje kumuhamagara Pamela aramubwira ati taha wa mugabo we ndagukeneye unyisobanure ukuntu ugiye gukurura stringi z'abandi naho njye ntayambara
vite nizirenze iziriya mukobwa ngo ni ndaya. Nuko Pamela yavugaga. Ariko nyuma yaho The Ben yaje gutaha. Mu rugo hakumuriro haracumba. Kubwo inzu ngo yatingitiraga abantu bari bari hanze batewe n'ishimwe no kubona inzu iri gucumba umwotsi. Amagambo menshi. Yewe The Ben yakoresheje ushoka byose ashira ikintu kijyanye na soundproof mu nzu kugira ngo ibintu bidasohoka akabyanze amajwi arasohoka. Gusa ni intambara. Uru rugo mu rusengero cyane murabizi ko ari rwo rugo rukomeye cyane rwabayeho. Gusa hari uwundi muntu wari umaze iminsi ababajwe. Uwo bita Platini nubwo amaze kwiyakira ariko yongeye kubona inkuru ijya gusa nk'iyi. Uyu mugore ngo ni Pamela akimara kuvuga ko byaba na ngombwa agahita atandukana na The Ben. Abantu ndabizi ntabwo murabibona. Message nk'iyi ntabwo murazibona. Ariko njyewe narababwiye ngo banyitabire hanze kabiri. Kubacukumburira ahubwo niba utarakora subscribe sinzi ikibazo ufite. Iyi message wayibonye nubwo wayibonye se ivugitse nkanjye. Reka nkubwire uru rugo mu rusengero cyane kuko minota itari nziga mushobora kubona rusenyutse. Hari umuriro uri gucumba muri uru rugo. Uyu mukobwa ayisaba icyamamare. Ndabizi buri wese aravuka ariko abafite igenoge wasanga nawe uyu mukobwa ariho yarazaheraho abicyamamare ndetse akabikiwa mamare kuri The Ben nkuko nabajoyeze bagiye bavuga bakizi ngo Juno kizigenza bakamamara. Dore imbogo nubwo yatuvuyemo nawe kuri Bruce Melody murabizi. The Ben nawe agezweho gusa uru rwana ruteye neza si umukobwa mubi pe. Ubu gusa abakobwa muri iyi minsi baziye abagabo nubwo bavuye mu rubavu rwacu bahise baturusha agaciro. Ati gute bambara neza kuturusha ndetse bakambara n'imyenda idukurura kubera ko bazi kubitwa urubavu. Baba bazi ko neza abagabo bafite irari riri mu rwego rwo hejuru. Imyenda bari bwambare iri bwatume bakururuka ndetse ngo bivugwa ko uyu mukobwa ngo yifuje kuba yazakora sexy na The Ben ndetse ngo yabaye akimukubita amaso aravuga ati sinariherana mbonye nuko muhana amuha. Kuko mu gutukana na Pamela uyu mukobwa yaje kubwira Pamela ati no kumuha namuha twanaryamana kandi nta n'icyo wabikoraho. Aribyo byateye umujinya uyu The Ben umugore wa The Ben akafata umwanzuro wo kwitavuga ati nge sinabyihanganira ngomba gutandukana na The Ben. Ndakubwiza ukuri ushobora kuba aribwo bwa mbere wumvishije noneho nkora inkuru ya nyayo. Sinjye wayisohoye sinange wabiteye reka tubivuge kuko birahari. Jyewe uburyo nkunda The Ben nanze kumukora inkuru kubera ko ukuntu umukunda numvaga ko nshobora kuba navuga bimwe mu bintu bibi kuri we bikamubabaza cyangwa nkababara nanjye. Ariko mwabinsabye reka mbikore ubu tuvugana. Mu rugo kwa The Ben umuriro uri kwaka amasafuriya ibiyiko buri muntu wese ari kuryama mu cyumba cye dore ko ari umukire batajya barara mu cyumba kimwe iyo barakaranyije. Ubundi busanzwe abakire ukuntu babayeho iyo barakaranyije mu buriri buri wese ajya mukwe kubera ko nta nubwo baryama mu buriri umwe haba harimo ikindi gitanda umwe arimuka akajya muri icyo cyumba akifungirana icyumweru cyamara gushira bakongera bakihuza kubera ko baba bapfa ubusa. Ndakubwiza ukuri umuriro watse abantu banditse ibinyamakuru byanditse byarushye yewe abazi kwinjiza na gatubutse nabize ubungubu muri kuyaryamaho kubera ko iyi nkuru ya The Ben mubwe kugo hejuru. None si divorce itangiye kuvuza ubuhuha aka kanya ubukwe ushoyemo amamiliyari n'amamiliyari kuko bugiye gusenyuka. Tega amatwi ba hafi kandi unkurikire biragusaba kurangiza iyi nkuru. Mana yanjye abantu bumiwe inkuru nk'iyi ngiyi ibi trend iri mu rwego rwo hejuru ariko iranababaje koko se kambabaze bafana banjye. The Ben ibintu yakoze nibyo cyanaga aribyo. Bivugwa ko uyu mukobwa ishanga ngo yari yambaye yari yayegereje umubiri cyane kugira ngo ararure The Ben ni nabyo Pamela yabwiraga uyu mukobwa. Dukurikije ukuntu wambaye wari witeguriye umugabo wanjye washakaga kumukurura kugira ngo umugushe mu cyaha kubera ko uzi ko abagabo batanyugwa bagira irari. Ati iyo ndayifite mu rugo ndayambara kandi ambwira ko ndi mwiza ikibuno cyanjye kiba kigaragara ahantu hose. Ati ikibazo cyawe ni uko yambariyemo string ukayisiga uburozi kabi byatumye ayikuraho ayikurura ariko njye nyambariraho kugira ngo abone wese wandaya we n'andi magambo akomeye cyane
aba bagore cyangwa uyu mukobwa n'uyu mukore n'uyu mugore dereko de ben nyine uyu ari umugore we nyine tutagomba kuvuga ko ari umukobwa kubera ko yubatse urugo yashatse n'ukuvuga ko ari umugore nyine yavuze amagambo akomeye ati wanda yawe ushaka kunwarira umugabo ndetse iwanyu nta kinyabupfura baguhaye wambara neza ariko nawe uteye nabi koko se uyu mukobwa ateye nabi nga mabere yawe ngo yazirikisha imishumi ngo bara yakabakabye ngo mpaka uguye rega magambo akabantu batukanye reka ndekera ndarushye ntabyo biro nabikomeza wakoze kuba twaturi kumwe muri iyi nkuru paye niba utarakora subscribe uyikore share comment like ndarushye iyi nkuru ntabwo nayikomeza mumbabare rwose.